cyose na none mu kiganiro BTN Morning Live nkuri twari twabibateguje kuri ubu ngubu turi kumwe rero n'abafatanya bikorwa bacu bakadasohoka uturuka muri Rengira ngo twaze tubabwira yuko ku munsi w'ejo tuzaganira ku bijyanye na cash power ko kuri ubu ngubu harimo amavugurura byinshi ku bijyanye n'iyi gahunda n'ubundi baje kudusobanurira Jonathan umeze neza umeze neza yego reka rero duhe ikaze umutumirwa wacu uturuka muri Rengira muri BTN Morning Live turakora muri kishe murakoze cyane ubwo muratwibwira rero ndetse n'imirimo mushinzwe muri Rengira murakoze cyane Latifa na Jonathan kutwakira muri BTN nitwa Karangwa David nk'abashinzwe menyekanisha bikorwa bya REG ndetse no gufata neza abafatabuguzi yego kuri uyu munsi mutuzaniye gahunda ijyanye no kuvugurura cyangwa se n'uburyo bushyashya cash power irimo irakora ariko wenda mbere yuko tugeraho ngaho ubundi uburyo bwari busanzweho n'ubuhe ndetse bwatangiye gukora ryari yego murakoze uburyo bwari busanzweho twakoraga muri byo bita mu cyongereza version ya kera urabona mu bintu by'ikoranabuhanga bigira igihe cyo kuvuka no gusaza nkuko n'umuntu ashobora kubaho agasaza n'ikintu cyari cyo cyose kigira igihe cyo kubaho rero dufite version twakoreragaho yatangiye tariki ya mbere mu kwa mbere muri 93 kandi zarangira itariki 24 z'ukwa 11 uyu mwaka yego iyo version ya mbere yari imeze gute kuva muri 93 yakoraga gute okay iyo version ya mbere yatangaga imibare 20 nuko uvuga ngo umuntu yahabwaga imibare 20 mu cyongereza bakunze kwita token kugira ngo ishobore gushyirwa muri mubazi yashyirwa muri mubazi tukunze kwita cash power hanyuma igashobora kuyimenya yayimenya kugira ngo izashobore kwisoma inshuro imwe gusa ni ukuvuga ngo iyo konteri bigomba kuyakira inshuro imwe iryo koranabuhanga rero rikozwe mu buryo rigomba kwakira iyo token cyangwa iyo mubare bakandiyemo inshuro imwe igizwe n'imibare 20 ari iryo koranabuhanga rero rikaba ryaratangiye 93 rikazarangira n'igihe runaka bivuga ngo rizaba ryashaje ku itariki 21 z'ukwa 11 uyu mwaka yego izo token umuntu yashyiraga muri mubazi zatumaga umuntu abona amashanyarazi yego ubwo iryo koranabuhanga rikorewemo ryatumaga risoma iriya mibare 20 rikayumva noneho rigatanga amayinite cyangwa se amatokeni ajya muri mubazi yego kuri ubu ngubu noneho gahunda iriho ni iyihe bamwe baravuga ngo ni token 6 ngo ni ugushyiramo 3 duhishusho y'ukuntu noneho ubu ngubu amavugurura mwakoze bijyanye n'iterambere ndetse n'ikoranabuhanga umuntu mushyashya ugiye kugura konteri cyangwa se iriya mita yo gushyira mu nzu ngo abone amashanyarazi imeze gute itandukaniye imwe n'izo ngizo zindi okay ubundi murumva yagiye gahabwa umubare cyangwa token imwe cyangwa ingeri ubwoko bumwe bugezwe n'imibare 20 ariko ubu ngubu bivugurura ririho turimo kugenda dushyira mu bikorwa umuntu arahabwa token 6 cyangwa ingeri 6 z'imibare asabwa gukandira muri mubazi ye akazishyiramo neza azikurikiranya ahereye kuri token ya mbere ya kabiri ya gatatu izo token zigizwe n'imibare ingahe ya mbere yari 20 ya mbere zigizwe n'imibare 60 ariko buri token cyangwa buri cyiciro ni imibare 20 urumva token ya mbere cyangwa icyiciro cya mbere ni imibare 20 icya kabiri nacyo imibare 20 icya gatatu imibare 20 kandi umuntu asabwa kubikandira neza muri mubazi nk'uko asanzwe ashyiramo amashanyarazi kuri mubazi zimwe yamaze gushyiramo iyo mibare akayikandiramo hari aho bemeza ku bundi bwoko bw'ingeri za mubazi dufite nazo yamaze gukandiramo iyo mibare hari aho ategereza nk'amasekonda 5 noneho amayinite akijyanamo rero ubwo turakangurira abafatabuguzi bacu
ufite wahawe izo token eshatu cyangwa izongere eshatu z'imibare asabwa kuzikandiramo azikurikiranya aho bisaba gutegereza amasekonda nk'atanu agategereza akabona gukandiramo ya kabiri n'iya gatatu gutyo aho bisaba ko amara akandiramo imibare noneho agakanda agafresh agomba kubikora akabona gukurikizaho ya kabiri n'iya gatatu kuko agafresh ni inter aba yinjijemo ya mibare yego noneho rero bikoze neza akabikurikiranya gutyo ikiza kumugaragariza ko mubaziye maze kuvugururwa nuko za initezi ya fisha cyangwa zigaragara muri mubaziye mu gihe bitagaragaye muri mubaziye ni ukuvuga ko abatabikoze neza asaba kubikora n'ubwitonzi akabekandiramo neza kuko hari aho usanga ugasanga nka keyboard bamwe barayikanda nabi arakanda nk'itushi ntayigezeyo ntigereyo cyangwa se ugasanga hari amatushi yagagaye bisaba ko abikora neza yitunze ngo iya kanda kanda reba ko imibare yandikamo igenda yuzura neza ko yuzuyemo neza nibwo bikunda kandi nanone turakangurira abafatabuguzi bacu ntabwo ari ugukanda amaze gushyiramo nka token imwe akajya nko guteka akajya nko gukora iki akaza kugaruka ngo akandiramo ya kabiri agomba kuzishyiramo agomba kugira intervali cyangwa se akanya gatoya k'amasekonda nk'atanu akiraho ngo akabona gukandiramo ya kabiri akabona gukandiramo n'iya gatatu gutyo iyo havuye wakandiyamo nk'iya mbere cyangwa iya kabiri ukajya mu kandi kantu ubwo umwanya wabyo urarangira bigagusaba gutangira wongera gutangira yarimo ndikura muri telefone yanjye kuko yo nguru umuriro yego kanda kanyenyeri 120 ngashyiraho urwego none bakamabwiriza hariya yego ayo mabwiriza ariho n'ubundi nk'ibisanzwe n'ubundi izo token ni imibare 20 ku cyiciro kimwe n'ikindi 20 abantu bagashyiramo pause tujye yego inta kabanza nka kureba ko imibare kabanza kareba ko irimo yose kareba ko niyo nakizimo ihwanye na yindi yego rwose kabanza nkitsa ngakanda kuri kaga flash yego bitende kuri konteri yawe neza kugafite bitende konteri yafite ategereza amasekonda 5 kugira ngo ajye ku kindi cyiciro cy'akazi none nkabanza ngahumeka gato y'amasekonda 5 abanyarwanda 20 myinshi bigere no kuruhuka amasekonda 5 batayazi kongera nkareba ya mibare yindi 20 yego kuri toke ya gatatu wa ni nyine n'ubundi nkako ndi byaremeze yego hari ine ku ruhande kongera ugakira mu ine ku ruhande yego mwabikoze na neza burya ine urabanza ukayishyiramo kwanza ukareba kariyo yego nkatwe dutangiye gusaza ari YouTube kubona nawe kwitabaza umwana muto ukavuga ati shyirira ndibira kandi igihe na konteri biri hejuru hariya nyinshi ziri no hejuru ufata agatebe ukubera ibisambo ibisambo byagira tuzengereza ugafata agatebe ukagira ungurukamo kongera ugashyiramo ya mibare 20 are inta yego kongera ugashyiramo pause gatoya yego ukongera ukareba mibare yindi 20 isigaye abaturage bakurikiranye BTN movies ubwo ni token ya gatatu ugeze ya gatatu ari yo finale yego ari wa yego ngo none numva ndategereza iminota y'amasegonda itankubitaho numva ngo pot yaha bitabyogera bikora nuko rwose ayo mbije numva ngo yego ariko byatangira ryari kuko naguze umuriro nkeka ko naguze umuriro kuwa mbere kwa mbere bamba amenite nk'ibisanzwe byatangiye ryari okay mwatangiye kubyubahiriza ryari byatangiriye he byatangiye mu kwa 12 ariko kwitegura kwabyo twabitangiye mbere yaho gatoya ariko ishyirwa mu bikorwa twabitangiye mu kwa 12 umwaka ushize yego ratifa baza hari ukuntu mwavuze ngo cash powers zimwe zifite inter zinabo zifite inter hari n'abantu bagiye bagorwa ni kuko ngirango nkuko bivuze mu kwa 12 mu kwa mbere hatangiye kuvuga ati imibare ntubampaye ni bwoko ki kuko ubukangurambaga bari batari babamenye ariko noneho nkibaza 20 yajyaga igora abantu ari token imwe ubu zabaye eshatu niki mwagendeyeho mwongera token zikaba eshatu hanyuma izo za mbere 20 zari ziteje iki kibazo cyangwa se niriye koranabuhanga ubu ngubu ryihishe muri izi token noneho eshatu nazo zizanye imibare noneho itari mikeye wenda cyo navuga itokeni twari dusanzwe dutanga cyangwa kiri cyiciro cy'imibare cyari cy'amashanyarazi cyangwa amayinite gusa ariko ubu hajemo amayinite hazamo no kuvugurura ikoranabuhanga bivuze ngo ubundi token ya mbere n'iya kabiri nizo zivugurura mubazi y'umuntu noneho iya gatatu akaba ariyo y'umuriro yego
Ibyo wabyumvise neza cyangwa nabo byasobanutse abaturage bazabisobanura uko twari dusanzwe tubikora twatangaga umuriro wari umuriro kuko ntabwo byari ukuvugurura twatangaga token imwe ariko ubu ngo kubera ko harimo n'ikintu cyo kuvugurura turatanga umuriro tugatanga nama token atuma konteri cyangwa se mubazi ivugururwa no kuvuga rero bya byiciro bya mbere cya mbere ni cyakabiri nibyo bivugurura mubazi bikayishyira ku ikoranabuhanga rigezweho uyu munsi kugira ngo bizadufashe gukomeza kugurisha umuriro n'abaturage bashobore kuba batuguraho umuriro kandi ni ikoranabuhanga ririmo gukorwa ku isi yose ntabwo ari mu Rwanda honyine bivuze ngo rero agomba kubanza akavugura konteri ye cyangwa se mubaziye kugira ngo ijyane n'ikoranabuhanga rigezweho noneho akabona gushyiramo ya yindi ya gatatu ari nayo imuha umuriro ni ukuvuga yo yabikoze neza bikurikiranya iya gatatu akayishyiramo wa muriro uhita ugaragara muri mubaziye bityo rero mubaziye ibimaze kuvugururwa ikava kuri version ya kera ikajya kuri version nshya. Aha. Nubwo twicanga twicaye kuri televiziyo y'abantu badafite televiziyo wenda cyangwa bigiriye guhinga bagiye cyabagiye gutashya. Yego. Uyu muntu yaguze umuriro. Noneho ntamenye kuwushyiramo. Yego. Mfite nimero muhamagaraho nimba mukamugida mukavuga ati wowe bigenze gutya bigenze gutya. Yego. Dufite navuga call center dufite 2027 ni umuyoboro abaturage bashobora kuduhamagaraho mu gihe bageze ikibazo yego hanyuma tukagira nanone n'amashami yacu akorera mu ntara hose cyangwa muri buri karere harimo ishami harimo ishami ryacu ariko muri Kigali umwihariko harimo amashami yacu atandatu ariko hanze ya Kigali ho buri karere karimo ishami ryacu umudufata buguzi asabwa guhamagara ishami rye cyangwa se agaca ku rubuga rwacu reg.rwa about us akajya mu mashami yacu harimo contact cyangwa se amatelefoni ya buri ishami ryacu ariko muri Kigali navuga buri karere karimo amashami abiri no kuvuga atandatu muri Kigali rero umuntu ashobora kwifashisha ishami abarizwamo cyangwa se agahamagara mu murongo utishyurwa 2727 ubwo yatamuha amakuru ati we kanda gutya uruke gatoya yego numara kuruka gatoya ngire ukande gutya uruke gatoya yego numara kongera gukanda gutya ubwa nyuma bwo ni finale muri writer kwa ya nibyo navuga mbere niyo mpamvu twabyiteguye n'abakozi bacu turabibateguza bazi icyo bagomba gukora n'uburyo bagomba gufasha abafataguzi mu gihe bageze ikibazo ariko ratifa uribuka rege ifite ibintu by'ibikonte bimeze nk'igisaha cyakera cyazengurukaga gutya kuba tumesite pasi kigize utaravuka yego ntabwo cyitanga utaravuka yego ngo rege yonzi niriye y'ibibare ngo kabyara reka da hari kindi cyazengurukaga ubundi rero ntabwo twetaga mubazi twetaga konte baba ufite nka papa ugira amahane noneho yabona mwacumetse ng'ipasi kiri kugira kuriya agahita yicyo akagenda akacumura urumva rero niko arabuhanga rigenda rihindura uko ibihe bigenda bihinduka wenda cyo nasabaga cyane ko mu biganiro bakomeza kutubaza batubaze cyane kuri ibi ngibi kuko nibiriya twabigira gahunda yayo kuko turifuza ko iki kintu iki gikorwa twatangiye cyarangira mu kwa gatanu rero nasabaga abadukurikiye cyangwa abafatabuguzi bacu kubaza cyane kuri iki kibazo kuko ntabwo twifuza ko hagira umuturage ugira kuri iki kibazo noneho biriya bibazo bindi by'amashanyarazi tukazabishakira undi mwanya nabyo tukaza muri studio tukabisubiza hano bo baza kubaza byinshi kuko aravuga ati twebwe umuriro ni mukeye ubabaye nicyo cyakunze kugira baba bagize imana bakubonye bavuga bati ndabizi ko ntandukiriye atari ko wenda reka kuvuge wenda ntiwamenye nk'ubu urubavu aravuga ati nange ngo barakansubije aka kabazo ndamenya aho nzabariza turi kuganira ku bijyanye n'amavugurura watubwiye token tugira n'ama n'aya makashi pawa amashyashya ariko wa mugani kuri ubu ngubu izo mwari mufite mbere kuko wavuze ko bizarangira mu kwa gatandatu ibyo byo byose bizarangira mu kwa cumi na kumwe mu kwa cumi na abiri niwa ngo mu kwa cumi na kumwe mu Rwanda hose abantu bafite kashi pawa bazaba bamaze gusobanukirwa uko bazajya bashyiramo izi token eshatu z'imibare 2022 2026 ubwo ni 60 muri zose hano noneho mwebwe murimo murakora guhindura
ariko noneho n'abaturage nabo bakeneye kumenya ese izo ngizo za mbere wenda zaba zaragize ikihe kibazo kuko nimba ari ikoranabuhanga ari umuntu avuga ati nacyo byari bitwaye zakoraga n'ubundi natwe ibyo bibazo abaturage batubaza ati izo za mbere zo zari zifite ikihe kibazo ese izo za mbere zo ntago zizongera gukora nibyo kuko ntago zizongera gukora ariko umuturage akavuga ati nta kibazo ndabanaga n'ubundi yari ifite nibyo murimo murahindura bijyanye n'iterambere izo hambiye zimaze iyo myaka yose zari zifite izihe mbogamizi ukasikanyo ka buri munsi urakoze Latifa ku kibazo baje cyiza icyo navuga ntabwo turimo gusimbura mubazi turimo turavugurura ikoranabuhanga rikoreshwa muri mubazi yari wabivuze kare n'ubundi ntabwo ari ugusimbura mubazi gusa iyo harimo ibintu byo kuvugurura ikoranabuhanga hari igihe rimwe na rimwe hashobora kuvuka za mubazi zisimburwa aho gukurikije ibyo tumaze kugera kuko tumaze kugera kuri 20% dufite abafatabuguzi miliyoni imwe n'igice zabo ngabo bafite cash power 20% ni ukuvuga 300,000 uhereye mu kwa 12 tumaze kubivugurura kandi hafi 99% n'ibice bingahe ku ijana nta mubazi turasimbura bivuze ngo mubazi zari zisanzwe nta zirimo zirakira ikoranabuhanga ivugurura ririmo zirakira ikoranabuhanga rishyashya zidasimbuye ziri compatible n'ibikoranabuhanga rishyashya zirimo zirabyakira rwose usanga mu makonteri nk'ijana twagize havuyemo nk'imwisi yonyine akakenshi twagiye tubona kenshi zimwe na zimwe bagiye banazisimbura ugasanga ni hahandi nk'amatusha amwe yaragagaye ariko muri reality yari zirakora neza ari izakera ari izo ngubu nkuko wari uvuze ziri konforma cyangwa zijyanye n'ikoranabuhanga rero ntabwo ari ukuzisimbura ubwo ni ukuvugura ikoranabuhanga ririmo noneho kubera iki dushaka kubikora impamvu navuze ko tugomba kujyanisha n'igihe ikintu cyose kirasaza nitutajyanisha n'igihe kandi ibi birabera hose ku isi icyarimwe ni ukuvuga nitutajyanisha n'igihe nk'ikigo ntituzashobora gukomeza kugurisha amashanyarazi n'abaturage ntibazashobora kugura amashanyarazi kuko zizasaza bigera ahantu ku buryo iriya mubazi yaba itacyakira ya mibare munabura amashanyarazi ni ukuvuga ngo ziriya mubazi ziri kwakira ikoranabuhanga rishyashya mu magambo make zigomba kujya gushyirwa ku ikoranabuhanga rishya kugira ngo nkatwe abagurisha amashanyarazi tuzakomeze kugurisha ndetse n'abatuguraho bazakomeze kugura ni gahunda ni ukuvuga twebwe dukomeze muri business nabo bakomeze kubona amashanyarazi rero tutabikora ntabwo tuzashobora kugurisha nabo ntibazashobora kugura kandi mubyumve ko ari ibintu bibera ku isi yose kandi irivugurura rikorwa rimwe icyo kintu rero numvise ugenda usubira ku mibare y'60 iratanga inshuro imwe system itanga inshuro imwe iyo mibare ntabwo ikomeza kuyitanga buri kuguze bivuze ngo ubu niba mubazi yawe yamaze kuvugururwa nujya gukomeza kuzajya ugura umuriro izajya guha token imwe aho ngaho izajya guha token imwe nabyumva neza nuko byari bisanzwe ni ukuvuga ngo iyo 60 ya mbere ni nko kukwinjiza muri system nshya yego niyo mpamvu yavuze ngo iyo mibare iragufasha kuba wowe waba registered ku ikoranabuhanga rishyashya ryaje ninjye kugura mu kwezi kwa kane umuriro wanjye wa gatatu numara gushira azaza 20 zisanzwe nibyo bivuze ngo bizagusaba kubanza gufata ibya mbere zazinde 6 ukazikandiramo nkuko navuze ubikurikiranya utabicuritse n'ubicurika ntibizakunda nuhera ku ya nyuma ukayishyiramo cyangwa yo hagati ntibizakunda hera ku ya mbere uzikurikiranye kuko zikurikiranye noneho uze gukurikiza n'indi miriro wagiye ugurira ahandi bizakunda rwose
kandi abanyarwanda bumve ko nta gikuba cyacitse ibi bintu turimo turabikora mu byiciro ntabwo tubikora kubafata buguzi bose cyarimwe turagenda tubikora buhoro buhoro ni ukuvuga umuntu uko yarasanzwe agura umuriro nagure nabona bamuhaye imwe ayikoreshe nkuko asanzwe abikora kandi muri mubaziye nabonesha tu ubwo ni ukuvuga azagezweho ngo bamubarure bavugurure mubaziye icyo gihe azahabwa ize shatu none asabwe kuzikandiramo ikitonderwa ikitonderwa nuko turimo gusaba abantu bose baba baraguze imiriro mbere y'ivugurura niba cyako bakoreraga kuri vajoni ya kera barasabwa kubanza kuyikandiramo kugira ngo batazatakaza amayinite yabo kuko nagerwaho bakamuha eshatu kuko urumva yaguze umuriro kuri vajoni ya kera astoko umuriro ntiyawukandira muri mubazi arasabwa rero kubanza kuyikandira mu yose yose turakangurira abantu bose kubanza kuyikandira ababifite barayibitse hirya no hino nibabanze bayikandiremo kuko nibazabagezwa izatagacira ntabwo bizabemerera kuyikandiramo ako kantu kumvikane neza umuntu wese ufite umuriro atarashyira muri mubaziye tukunze kwita cash power arasabwa kuyishyiramo mbere kuko nagerwaho niba mu program akaba yagezweho azatakaza wa muriro kuko system zaba yamaze kumwimurira ku ikoranabuhanga rishya rivuguruwe kandi ntizareba wa muriro rizagendana n'ikoranabuhanga rya kera kuko irya kera riba rifite uko riteye ritandukanye n'irishya nazana ka gapapuro cya ya mibare akajya kuyikandira muri iyi ngiyi nshya ntibizakuma ikibazo utarasimbuka ngo ni ukuvuga ngo niba nguze imiriro itatu nkakoresha umwe ibiri nkayibika bakangeraho kuri sisiteme ikangeraho bakama tokeni eshatu ubwo ni imibare 60 ya yindi nari narabitse itagaciro kubera yuko muri sisiteme ntago izayimenya nubwo zizaba ari tokeni zimeze kimwe ari imibare 20 ariko hari akandi kantu k'ikoranabuhanga kari muri tokeni nshyashya katari mu yambere bivuga ngo ya mibare cyangwa se ya mafaranga natanze azaba abaye impfabusa ubwo cash power naguze izo tokeni zaba zibaye impfabusa yego niyo mpamvu turimo gusaba abantu niyo mpamvu guhera mu kwa 12 turimo kwigisha abantu dukoresheje televiziyo nk'izi ngizi amaradiyo na social media imbuga nkoranyambaga zose dukangurira abantu icyo gikorwa ni ukugira ngo twirinde abashobora gutakaza amayinite baba baraguze turimo turakangurira abantu mbere y'uko bagerwaho tumaze igihe tubibabwira kuri website yacu ku mbuga nkoranyambaga hose tugenda tubishyiraho no ku maradiyo mbega turashaka kwirinda abantu batakaza amayinite yabo baguze kandi ni ingenzi hari n'igihe uvuga uti ndayabonye reka ngure amezi atatu urumva mu kwa kane nimeze neza mu kwa gatanu nimeze neza kugira ngo batanawangiza kuko hari abantu bangiza umuriro bitewe n'uko babona cash power irimo umuriro aka kantu ni ingenzi Jonathan turaza kuza gucaho umurongo n'ubundi yarageze ubwoba vuba ati simbi bari 60 cash power yavuze yagagaye mise mbona nukanda amezi ane ukanda iminota imibare 60 irahita irangira oya ntabwo yarangira ngira aho ikibazo ni izo ntuza izo manevre zose zo guhagarara rutegereje manevre ni rimwe gusa none najya kugura bakamba zazindi n'ubundi bampaga n'ubundi ngira ngakara kwa kunaka ariko utazibeshaga kagapuro kawe wabitse ko mu kwambere ngo kazakora mu kwakare barabaze kukubarura zagatabure bizaba birangiye gusa mwumve abantu bareke kubikomeza ni ibintu byose bo ni ibintu byumvikana nkuko umuntu asanzwe ashyiramo umuriro turebe nk'umungo zacu yego urugero irivugura rijya kuba bahereye ku bakozi bacu aho none ringe bahereye ku bakozi bacu ntange nk'iwanjye nabikoze ku nshuro ya gatanu nibwo byakunze gatanu gute mbikandira nkabikandira byanze nkabikanda nabi uzi nkahita mvuga ngo jyewe konteri ntabwo ari compatible nyamara kandi ari byo kubera iki buriya bamwe baba bagize igihunga biki cyangwa ntibakande neza abantu nibitonde babikore ubu si wawe ntujye ugurura nk'amashanyarazi ugakandiramo inshuro ebyiri cyangwa eshatu wahawe token imwe bijya bibaho umuntu rero niyitonde nabikora atuje rwose
nta kintu nta gikuba cyabaye nabikandira mu gahoro nkuko asanzwe abikora biraza gukora ari ufata intebe nimba ushaje ntangi na gatoroshi we toroshi naryo telefone birimo toroshi ato byaracyo no ubwa bitari ukagirira ni imibare gine ine uzarege yarabitarukanyije imibare ni ine ine avuga ati hariho rimwe gatatu kane gatano are ugashyiramo kawa zakare kare ukongera ukayikimukira kuri kandi kantu kari imibare kari imibare yarabaye are kare imibare kane nabwo are sukuma ukongera ukariba bigusaba kubanza kwitona uko abivuze ubundi gushyiramo umuriro ntushyiramo umuriro wiruka oya hawe ifite igihunga ntabwo ujya mu nuyo twaguze usanzwe hari ku ruvanga gafilme karacitse we ari ku ruvuga ugahamagara allo ushizemo uguza uguze yirukanka ntabwo ntago system ijya yibeshya ahubwo ubushyiramo rero ubushyiramo ni byiza ubushyiramo ni joro taratama kuri ya BTS atatu zigeze ntabwo ushaka kubakira gusa ikintu numvishe birasobanutse wango iriya token ziraze eshatu uzazihabwa rimwe yego usubire kuri gahunda yawe yego yewe muntu waguze umuriro uzakoresha mu kwezi kwa kane twakugira inama yuko byaba byiza ubushyiremo wose icyarimwe mu gihe batari bakugeraho nimba ari nite 250 buzicezamo nta kibazo kugira ngo sisiteme niza bizagende neza ikindi ukomeje kuba barahereye kuri mwebwe kugira ngo namwe mubashe kuba mwabisobanura abaturage mwatangiye mu kwa 12 muri gahunda ko mu kwa 11 cyangwa se mu kwa 12 gahunda y'abafite iryo fatabuguzi bose bazaba bamaze kugura kuri ubu ngubu nta complaints mari mwakira nta kibazo cyari cyagaragaramo kuvuga ngo usiri kuvuga ngo nayishyizemo ziranga kandi bizuko system iza kuza kwemera nta kindi kintu mwari mwabonamo kiri unusual cyangwa se kidasanzwe kuri iyi gahunda shyashya nta kintu kidasanzwe mu bintu byagiye bitugeraho hose twagiye tubona naho umuturage yabaga yibeshye atakanze na neza twakohereza nk'umutekinisiye wacu okay twarabanzaga tukamuyobora uburyo abikora atuje n'ibiki ariko kubera guhungabana n'ibiki agumva ko byacitse akabikora nka nabi ariko twahohereza nk'umutekinisiye wacu akajya kubikandiramo tugasanga byakunze rero nta kintu gishya gihari twari twabona rwose turabona hafi ya mubazi zose zakira zakira ntuze amatokeni ariye nta gikuba rwose hano hari umuntu wabandikiye ariko bakosora by'abaturage muri imwe mirimo ibitekerezo byabo kuko niwe umukorera uburyo batariho uburyo nditwabaho uburyo aragira ati mwaramutse ndi Kayonza ibyo rege itubwira turi kubyumva ariko bagerageze gukosora cyangwa kunoza iriya nimero ya telefone kabiri karindwi kabiri karindwi kugira ngo uzabone ukwakira biragora urumva ni nka MTN nayo iraza akavuga ati iriya nimero muduha turahamagara abariho abantu benshi ugere byose ushobora kuba ariyo mpamvu ndakeka nubwo ntaribuze gusubiriza rega ariko ashobora kuba ari abantu benshi kimwe n'uko natwe muduhamagara ari igihe muyirwanira ahubwo tukabura aho twakira tukabura iki nabyo birashoboka niko bimeze muri rega namwe yego murakoze twiseguye ku byabaye rwose cyangwa birimo kuba aho usanga abafatabuguzi bamwe tudashoboye kubaha serivisi nk'uko bikwiriye iyi gahunda itangiriye imirongo yabaye miremire abarimo guhamagara noneho wajya kureba ugasanga amatelefoni amwe arikupye kubera ko abarimo guhamagara abakeneye ubufasha kuko ni ikintu gishya batari bamenyereye bahita baduhamagara kuko iyi nomero turayitangaza hirya no hino noneho ugasanga wa muntu ntafashijwe guhamagara 27 niyo mpamvu dukoresha uburyo bwose bushoboka nk'umufatabuguzi uri Kayonza nta mpamvu yo guhamagara 27 niba ari umufatabuguzi wacu azishami yafatiyemo amashanyarazi ni cyiza ko yahamagara abo ngabo kugira ngo bamufashe kuko aho hose hari amatelefoni tuba twaratanze buri shami rifite telefoni ushobora guhamagara ni ukuvuga rero bose hari igihe baza bagahurira ku murongo umwe noneho ugasanga abantu ntibashoboye kubakira icyarimwe bityo rero bakitotomba ariko
niyo mpamvu twasaba mu bufatanye muri iki gikorwa nk'iki kuko ari igikorwa tugomba gukora cyihuse nk'umuntu rwose ubarizwa muri Kayonza ari umufatabuguzi wacu nabaze nahamagara ku ishami ryacu kuko nanone hariho abantu bahari bashinzwe kubakira icyo gihe serivisi yakwihuta urumva buri mufatabuguzi agihamagara nk'ishami rye ni bakeya noneho bahurira kuri uyu murongo kabisa rero nicyo nakangurira nk'abantu ntabwo ari uko tudashaka kubaha serivisi rwose abo biciyemo turabagira kandi tukabafasha katwakira umuntu ku murongo wa telefone ndabona bari kurwanira naho bitiye nalo yanda baramutse baramutse mara ndwerere ye Nutwanga pera jere. Jere hehe. Jere amagana. Aha, ni kibazo giye kubaza abantu muri rege. Babaze kabisa arahica y'umusazi zigusobanura nkanje. Ah, murakoze mumbere z'umutumirwa. Yego. Arame? Sobanuza nta kibazo. Umutumirwa. Nashaka kumubaza ikibazo giteye gutya kuri imivugururire y'ayo matoke ni nk'ashobora. Yego. Iyo saka tuna mwantano nani nagungu mwurilu wari wa shizimu wa rurimo mambereza yepeteni vuguru ye chokura mbanda kuwa zani kuwe MTN ukoni na shizimu ya mbire nizi hakuunda wabaji kuwe MTN kia wabaji kuwe rek na isa daza kuwe MTN kuisha nishinze mamba kukondri mbuze nchi kuwe mbire mba Nero barambira batukandiza cyo kandi uko aresha tunda zikanda zijyamo ariko ikibazo cyaje kuza ngo ni ikingiye Nuko amayinite naza gamabwa Nari nahawe mbere y'umuriro naguze ejo Naza gamabwa Naza gamabwa umuriro w'ibihumbi bibiri bakamereza inite icyenda Yego Nabo igihumbi bakamereza inite nyine n'igice icyenda Yego Nabo ejo nguze Mwakereza inite zirindwi zonyine gusa nguze ibihumbi bibiri Yego Zirindwi zonyine? Yumvikane ngo byagabanutseho ugereranyije uko sisiteme ya mbere twakoreshaga uko byari bimeze Henda wasanga zizatindamo cyane kurusha araza kudusobanurira Dusobanurire Rwose nagira ngo nunge ko hari icyo byahindiye kuko igihe twajyaga tubaho kuko biragaragara ko yagiye hano Wasanga zizatinda yo buri zizatinda muri kare gusobanurira Murakoze cyane nanjye ndi ku murongo ndimo ndanabakurikirana kuri televiziyo Kurikira no kurikira BTN ntabwo uzahomba kuko no kurikira BTN nta n'umuntu uzakurya bya bijura byirwa bikwiba wapi Katwumve ndi cyatubanze kumve umuntu amusubize ikigaragara uyu mufatabuguzi kugira ngo yari yahawe token eshatu kugira ngo ibyo byarakunze yaje kubikandiramo birakunze byarakunze ikibazo afite ni uko ajya kugura umuriro noneho ngo bamuhaye token nkeya n'ibyari bavuga amayinite make nanone twagira ngo tumenyeshe abafatabuguzi bacu iri vugurura ntabwo ryahinduye ibiciro yego ibiciro biracyari bya bindi ntabwo ryabihinduye ku buryo umuntu yagabanyirizwa amayinite ibiciro ni bya bindi ahubwo ni ugusuzuma kubera iki yaba yabonye amashanyarazi makeye hari abafatabuguzi tuguriza mu gihe baje gusaba baje gusaba nk'umuriro ugasanga ntafite amafaranga yo kwishyura yose tukamuha umuriro akagenda twishyura mu byiciro hari nuba dafite namba na rwose akaza tukamuha amashanyarazi noneho buri kwaguza amashanyarazi tukamukata kimwe cya kabiri katuvuge niba azanye nk'igihumbi cyo kugura amayinite icyo gihe tugatwara 500 noneho tukamuha n'umuriro wa 500 mu rwego rwo korohereza abaturage kubona amashanyarazi ibyo rero ni gahunda y'igihugu ihari yose rero nuko banza tukareba uwo muntu kubera iki yaba yahawe amayinite make ese ntiyaba ari muri cyaciciro cyaba abandi twagurije amashanyarazi bakatwa buri ko baguza amashanyarazi icyo ngicyo twabanza tukakireba ubwo ikindi kuba yahawe amayinite makeya ese yabaye yarimuwe muri cyiciro tugira ibyiciro by'abafatabuguzi ibyo byiciro by'abafatabuguzi bigira tarife zitandukanye rero hari igihe umuntu aba yarimuriwe icyiciro katuvuge niba ari urugo urugo rugira tarife yarwo ndetse ibyo none n'abandi inganda zikagira tarife yayo n'abandi bikorera bagira tarife yayo ni ukureba rero ubundi ari mu kihe cyiciro ari mu rugo ari mu kihe cyiciro ku buryo kuko niba aguriye mu kindi cyiciro
ubwo urumva tarifa irahinduka ajye ku abone amayinite makeya ubwo rero ahubwo nawe naca mu gikara abahe telefone ze tuze kumureba dusuzume kibazo cye byimbitse ushora ko yarimutse mu kiciro ariko atarabimenye katwumva undi muturage wundi bitye nalo allo waramutse neza ego mbyeyi wanje amazina yawe ahubwo ndi bwivuge batampirikana gupirikana ariko kujyana yo turi kumwe narigira gupirikana kujyana he tanga igitekerezo Latifa yego waramutse komera komera igitekerezo cyawe ndashima ko mwatuzaniye umutumirwa yego ariko mu mashanyarazi kabisa ruswa iravuga ubuhuha tu ruswa se muyihande ko rege itagirya ruswa muyihande hari igihe ubutuye hafi y'ipoto wenda hagati harimo nka metero nka 38 kaba wawusaba reka da bakawukwima kandi ukasaha umuntu uri muri metero 400 ukabona barawumuhaye ukibaza ibi ni ibiki byawe nigeze no kukibaza wari uhagarariye ubutaka igisubizo arakibura kabisa none nari ndagira ngo uwo mutumirwa yaduha uwuhe bufasha impamvu uwo muntu uri muri metero 800 yabona umuriro uri muri metero 30 sinkubone kandi nsaba ntiwenda aho ikamba ritari ndaryigurira araza kubijyana kuko ibingizi byo byamuzanye kuko araza kugenda bijyane abiya timu yindi bimenye hariyo rero mu kayo kare aho nahagana he awe batambirikana oya vuga karere gusa ni rurimbo atinya atinya baba ndo bajyana mu nzira nimwe nangiye buriya zaca mu gikari mu bwi okay murakoze cyane ati se jewe niba ndi muri metero 30 batampa umuriro bakarenga bakajya guha wa wundi uri kure muri metero 800 cyangwa se n'izindi yego uri muri 30 turabanza tukareba ubundi yarawusabye ayo mashanyarazi kuko agomba kuyasaba agomba kugira uruhare rwo gusaba niba ari hari abantu rero bajya bibeshya akavuga ngo ndi muri metero 30 kandi buriya tugira imiyoboro hari mitoya hari iringaniye n'iminini cyane yabona nk'ipoto imucaho akibaza ko ashobora guhita afatira aho ngaho ashobora kuba rero ari n'ipoto nini cyane yatemerewe gufatiraho nabyo ni ukubireba ese ari ku ipoto izi zabugenewe ntoya ntoya burya nizo abafata abaguzi bagenda bafatira hari igihe haca bya bipoto binini by'ibipironi umuntu yakibona akibaza ngo ashobora kugenda agafatira agacomekaho naho umugozi agacomekaho umuriro nabyo bijya bibaho twajya kubigenzura tugasanga ibyo bidashoboka ariko niba ari muri metero zabugenewe kuri ayo mapoto matoya yabugenewe yarasabye amashanyarazi rwose ndumva turabacuruzi dushinzwe gucuruza nta mpamvu tutamuha amashanyarazi nta mpamvu tutamuha amashanyarazi yatwegera atese urakoze atese kuki turenga tugaha wawe mwibuke ko ntabwo tuvangura ngo uyu nguyu turamuha uyu tumwima cyangwa mwana uko aba yujuje ibyangombwa kuko nari maze kubabwira niba duhana wawundi udaduhaye n'amafaranga buhubwa buri kwaguza amashanyarazi tukagenda tugirayo tumukata kugeza igihe bizarangira ese uyu twamwimira iki amashanyarazi wumva ntacyo byaba bigamije ahubwo nawe yatwegera neza akegera ishami ryacu cyangwa akaguha telefone nk'uko twari tubivuze nawe nkaza kumwibariza kugira ngo tumufashe niba yujuje ibyangombwa tukazamuha amashanyarazi uriya uwo yaravuze birenga tukamuha buriya aba yujuje ibisabwa tuba dufite ibyo twamusabye akabyuzuza noneho nawe tukamugezaho amashanyarazi yego Jonathan bo turagana ku musozo ariko hari icyo nubwo akomeje yarakoze yasanyibutsibuye ubundi uwo muhumuriro ni ibihe byangombwa bayivuje kugira ngo utaza kuvangura ufite inzu hariya hirya cyangwa ubonye ipironi riciye hafi yawe usaba umuriro ni ibihe byangombwa bayivuje byangombwa urumva abasaba umuriro baratandukanye niba ari umuntu ku giti cye agomba kuba ari muri metero 100 uri muri metero 100 ashobora gusaba amashanyarazi akitwaza icyangombwa cy'ubutaka irangamuntu akaganisha imiryacu
hanyuma bakaza bakamushyira muri systeme nuko bakamuha gahunda yo kumupimira bakazaza bakamupimira bakamukorera devi akishyura cyangwa yaba adashoboye kwishyura agakora amasezerano yo kwishyura mu byiciro hanyuma tukazamugezaho amashanyarazi ariko birashoboka ko yaba noneho noneho ikigo kinini gikeneye amashanyarazi gikeneye kubanza kubaka imiyoboro nabo bara icyo gihe abishyira mu nyandiko agasaba hari nk'umufatabuguzi usanga akeneye kubanza kubaka umuyoboro wenda metero nka 400 600 ari nk'uruganda akeneye na transfo icyo gihe aratwandikira agashyiraho ibyo byangombwa byuvuze irangamuntu cyangwa ngo cy'ubutaka akandikira rega ayisaba amashanyarazi icyo gihe abanjiniya bacu baragenda bagamukorera inyigo hanyuma yayishyura nawe icyo gihe tukamugeza amashanyarazi nyemerera rero burya ngo mwanzi w'ibihe n'amasaha ariko ndifuza yuko n'ubutaha muzagaruka urabona ko ibijyanye n'ubumenyi ku bijyanye n'amashanyarazi mu gihugu ngo abaturage baba bakeneye kubimenya ariko nanabashimira cyane kuri gahunda y'uyu munsi mwatugejejeho ya tokeni nanjye nigiye mu byinshi cyane ubutumwa rero mwatanga dusoza kugira ngo nabo bumve ko mubazirikana n'ubuhe dusoza ndasaba abafatabuguzi ko ababa baraguze umuriro mbere yuko ivugurura ribageraho bihutira kubishyiramo kugira ngo batazatakaza amayinite yabo ikindi kandi bumve ko nta gikoba cyacitse umuntu agure amashanyarazi nk'uko asanzwe ayagura hanyuma nagerwaho icyo gihe azahabwa za token 3 navuze naza zaza kandiramo azikurikiranya nk'uko asanzwe ashyiramo amashanyarazi ahandi rwose turashimira BTM yatwakiriye hano muri studio mwakoze kuduha aka kanya kugira ngo dushobore kuganira n'abafatabuguzi bacu mwakoze cyane nisangaga abaturage banditse message nyinshi nzibaje kuzisoma abandi baracyahamagara n'ibindi n'ubundi muzagaruka n'ubundi mubasobanurire n'ibindi mwajya muri isanga rwose kandi nabo mwakoze turabashimiye cyane turagushimiye Jonathan turabashimiye Latifa kuba mwatwakiriye ahangaha turahari n'ikindi gihe rwose kuba twasubiza abaturage ku bibazo bafite yego murakoze mu kanya turakomeza n'ikiganiro bitewe n'online yibereka duherekeza umushyitsi maze tugaruke mu studio.